kwerekeza yuko ibintu nk'ibi ngibi byigeze bibaho mbere hose cyangwa mu mwaka mu mateka y'ikiremwa muntu ibi byabaho ntabwo ati budeke toke mu mwana nshaka kubona papa wanjye budeke toke nshaka kubona papa tayari kubona ngo nigize nekeza yuko ibi byose byabaho mu mbaraga cyangwa se mu byitwarire by'ikiremwa muntu mwana afite imbaraga umwana afite imbaraga filime natangiye yeah okay yeah all right ati urukungu bwanjye hari umubwira umwana afite ibibaraga ati urukungu bwanjye yo yeah narakwereka mid dead valley ka f country muri 2025 mu kwezi kwa 10 tariki 6 turatangiye buyenzi ni muri dead valley aya bas turatangiye abakinnyi bibena naba babwiye eh nago nababwira we nabona wigeze wumva ikiganza cy'imana jiyawe ntabwo agirira impuhwe ikiganza cy'imana ntabwo kigendera ku mategeko ahubwo kigendera kuri strategi yacyo cyangwa se ku mipango yacyo tayari ubwiza nagawe ngwino unyegere mwana ni muri gereza mwana wo wanezeza you can comfort me tayari wanezeza witwa ngo ni shyawu we mwana mbomasi agira nta mpuhwe tayari twatangiye umwana shyawu niki arashaka kukubona niki want to see you nibana kugira inama akaba ubitekerezaho kubera ko nakabaye nakwishe inshuro zirenga 1,000,000 narabikubwiye ariko nabivuze byaba byiza butamatirije urabizi ukuri igice cya kampani muri akazi niyo mpamvu yaba atari so niki yakabaye yakwishe mu myaka yashize urabyumva neza cyangwa ntabwo ubyumva ayo ni amagambo y'icyongereza bavuga you take me nuraka ujyanye uraza kwicuza nuraka ujyanye uraza kwicuza iyo we tata we mumujyane shyamba umuvana aho ngaho areke kwihara ntaguruka sha ngo nuramuka ujyanye uraza kwicuza kubera iki ndahitangiye ni filime aba mu masara mwese abicaye imbere mwese amashyi filime batangiriye we amashyi abari inyuma nabwe ubwanduka gakeya naje yefani barishari on the top ukeneye kwamamaza ni 0,78 9,96 3,86 uzagaruka hano ubice mani bose kiri demoni abice bose shyawu baramuhamagara ati shyawu cyangwa se shyawu ntekeye kubakorera buri wese azishyira yisana agomba kwishyira akizana ntabyo kubakorera aya basi ntabyo kubakorera buri wese agomba kwishyira akizana aho muri umwe turajya ngo bose tubaheze amakuru ashimishije mwese uko mubizi cipu rero bagire abantu ibe yo gushyira abantu cipu mu ntekerezo za kiri bwa muntu bakamufasha hanyuma y'imyaka 20 turacyakomeza gukora ibijyanye n'ubushakashatsi kuri x corporation ikiri bwa muntu rero kigomba kwishyira kikizana kikirinda ibisa n'indwara ndetse no kuba cyapfa ariko kuri inshuro ibyo byose tuzabirwanya ntabwo tuzarwara ntituzandura reka tutagize turabe icyo bisabira uyu mushinga bazanye barakwereka none muri 2025 cyangwa ni muri east area country of area country barakwereka none muri tariki 5 z'ukwezi kwa 10 itora mujye mureba agaki cyane itariki 5 ugasubaza ko singe harezo iminsi ibiri umwana mugenzi wa mwana bagize ute cyangwa se mugenzi wa muntu ave kumukora hehe muri dead valley f country ubuzima ugomba kugira karitsiye yabwo cyangwa se igiciro cyabwo cyangwa se ingano yabwo ntabwo ukomeza kugenda biciriritse keya izaba ibaza ubuzima bushyashya viki ntabwo nakureka ngo ibingibi ubikore ni umusaza ku ruhande ngo ntabwo nakureka ngo ibingibi ubikore filime yawe mwitonde jowu ati onde mo wabibonye rya cipu niremeye y'umusenzi niki yatugambaye yagambaye kuba arahindura kano kanya icy'ingenzi injira muri kampani ye bishoboka ntugire ikibazo turinjirayo kuri hafi yanjye turinjira mugabo miki ndetse we arimo ayagura
kwa kuzoma vingi vini kwa kwa shivi chani chasa chwa kwa kwa kuzoma mwa nungu ati chute ya shwaitera wetu ulizi ili mwuzi bilaza ijayo utajani vandye wanda ikuwa mwaka wako lesha system hii nende waji gaya mhambu ya gaya like imperfect perfect na wana kwenye mwiliwe imperfect imperfect ya perfect wawo wawo chame chinyenzi wera itanyo jumu shinga watu mshasha kwa wakumena and everything that you see and everything that you feel nichwe chose chemu wana nichwe chose chemu imfamu chose kama hinduka ibibara ibizali bidu yose tukomba kuikura ho wende bitungula nye ifuzo mjianyu nito yosani yose mzajewa imhamu mwaza mshawishu nako simja yosho wakabite nguwe chupe yako nakute ifuzo mjianyu hinduke imhamu mwela kwa gia ije ugutu yunu yose yuwa plastik zichangwa se iwa mwanje wa zirachan tunye na kuisi isti yachu sasa unyungu yangu kurande nasha amu chile mwamu unumuneche zuze umunu asajila imbaraga siku mje injolo ichumi kandi umubiliwe nisa tubananone ujini baraga nyichu wanjirike upe niwona anjiso nduka icho vita amateka wagarutse wagarutse ajira ati ese gia umyukuri yaba ili kujira ibabasi ichile mwamu nuko mwabifuse changwa nukubesha tajani ni teknoloji anji nukubesha nusha akulesha warungi machine nichi mduisha nusha kudukontrola manga mutima yachu ambiyansi yachu ni wendi tajani sasa anga mni termino mamise mni de termino maniwa wala kula programe jogu hindu ya wanu kujana kwa kudukontrole kwe marinate kujana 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 kudukontrola kute vata chile zichi nabila kome kubifuga kwa sikono wakani mbuna abasikwa vrije hawa wanu wa shidikanyo umateka chile uga munu hawa na wame zegulicho watari chile kwa ba shidikanyo uwelako tukwelega mtaidu kwa mifte experience ya abijo netse jia numushiku kome hii mbuna abasika wei wifu wabu hereji mbuna kwa ni vichi wabu hereji alaka jesi tiberu ya guchi nebi satin break mission jashe mbuna jashe mbuna ka jawe ya guchine break mission jawe aguchina b13 ya mganda yashe mbraka jeho unabalu kwa gati bagalo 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 kasubushinda wawu wabali kwa chief jeho jawushina buwanu unachono sabo jawa mkontrola wakontrola wanu jangwa se chinoga mundu tajari kalabali ama wakurenga mamashini mbaka uraha afotora mamu tunze imbuna wala mwabarida mamu ni hihi para kwe kanga kwa li kwa orji mo orji mo para kwe kanga inshuro singe vivi ino gospels abosu mumbari inshuro singe vivi filimi na ngiton kia inshuro kukube stenberi tijan njini mpangu kando wa suwa nchiba na gwani ita kuminu imesi chaka umunu wanzala ila kode excuse me so no nene niba munane ugambe wenda hali niite gwerugwa kuminu vya kwenye kaya nanezi njiwana kutila umusoro mngiwe mniwe inde nagutila shirao shirao yu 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 wana kutena chika kwa ya nyubaha mfanabu abanu wa mashini abanu wa jineji nyeja kuli nchulo natuma akuba ha tamaki akuba hei kuba ya ichi aftichi cha atuwa yu wa yu musazi chako sa yu mga wanyuli kampani ila hangaha itukwa X determino X determino yu kampani kwa hanga utelano na mri dead valley mri dead valley X mri dead valley nyana ni mri X F country nyaya basi watu kwa garutse ali wasaga ni wako sore ishiyao chango se shia yu jigend mamungi se shia yu ayuna masina wa shunu wa shia yu mga waja masini yu wakashamu David Beru ya mwichi na bisa tini mfranta ni murak onye kuwa nisu mashadidas ujani njizu mfumele wenezi wene na mwono mge ujufanga adi muzimu Romanya mahiri kwereru ewa direct one yeah unye keleza yuko uishisa uishisa nye urekuwe na yago tukaru nganye mwere mwere uonja duhure palo njila wahure mfunge yesa nizyo mwesawe zuyu monsi jakwe jakwe
Code, I'm very sorry. Ultimate code, niyo itanji. Reka nuzo nanji. Ultimate code, iyo itanji mjenzi. Musale wa ya mwanashe, agwa kuruhande. Agwa kuruhande, ngiyuke kwa mcheneye. Ngo aje kuza na code. So second, yomuri X, itamo. Yome X, detano. Nyaya basi. Bimezevi tibela za gweli lahi. Yapaga hasu yenzi.
bakuzanye uko bigaragara ko twabonye amurasira mu modoka ariko ubanze atapfuye ariyo mpamvu yakomeretse bakaba bamuzanye abo mu ndege abo mu ndege bamuzanye filimi irahangaha katurore aya basi baramushyize hano hano shyayu amasina na shyayu gutyo wumva ngo shyayu ari uwamusetse ndetse ni miki mwenyeburi bose bose nyine imipango nyiri kampani hello shyayu nabite shyayu igihe kirekire tutabonana ntabwo uzi icyakuzanye angahe cyangwa ntawe ukizi igisubizo urakizi cya kindi akabaye nibaza umwicanyi ku rwego rwo hejuru utabaye umunyantege nke shyayu uzi icyo bisobanura barebye yabonye angahe akana n'umugore bahari baretse ari umuryango we niko bamutezemo intege nke se baravuga ati abantu erega ntabwo ari abamashini bagira umutima wa kimuntu wo kubabarira rero twakoresha umuntu dukoresheje imbaraga se cyangwa se intege nke se tukamwikururira buriya umuryango muri iyi si is the first nicyo kintu cya mbere yabonye madamu n'umwana babazanye bari imbere ye ni muri 2025 ni mu myaka iri imbere tutarageramo aya basi barakwereka uko ibintu bizaba bimeze ngo tukumva ngo turi muri 2022 nari mwigangane mvuga ngo hasigaye imyaka itatu ngo tugereyo ese ngo bizaba bimeze gute ati uyu ni umwana wacu ugenze umugabo uriya ati ese uri nde wa mugabo we ko muntu ufite amata basa n'ayanjye abana buriya urarya ngo ubyaye umwana bagakubeshya ngo n'uwo atari uwawe mukore kumva arakubeshya ngo arega murasa yesi ngo musangwe inyuma ku mutwe inyuma cyangwa se ngo musa ku mugongo nyeha ibyo bibaho nge ntabwo ni ingenzi tabara umwana wacu madamu ese urashaka kubona agakobwa gatoya keza ntabwo akagira impuhwe urashaka kubona agapfa tayari bazanye zimwe za bimuzi izi zirakata bimuzi mama za bimuzi zirakata byo katurode gute bakora ibintu ibi ngibi iyo wita kurusha ubwizana tayari zikata n'ibyuma zigiye gukata umuryango we areba umugore n'umwana bambi yararize umwana amararira n'umugore ararira mugenzi atoya ndakora akazi zakase umusatsi ni bimuzi ni bimuzi ndagusezeranya yaba ati ndagusezeranya twajyaga mugenzi muri wesiti eriya efu kawunti niyo twagarutse muri wesiti niyo kuvuga ni murengerazuba esiti efu kawunti niyo twagarutse mu burengerazuba niyo turi niyo twagiye kimwe ndetse dufite yatwinjiye muri tekisitamu ibi bishyashya amasaha 72 yakwamo komeza misiyo rero karoni tuyani twabonye ari uwinjiyeyo arangije vayo ntabwo tuzi izina rye tuzi amazina y'inyakuru yuko yitwa david beru cyangwa se tumuzi mugenzi muri b satini b tereze niko muyita nk'aya basi ye turore filime nayizanye kuba nayizanye na umucigo cyane abashinwa urwego bariho bari kukwereka tekinoloji yabo aho bahagaze atesi ni hehe nk'aya basi turore bereka abagabo baranga mugenzi nibo bashyizemo kode cyangwa se cipu mayikoro cipu mu mutwe barakontora ubwonko bwabo bashya kuba babakoresha kugira mugenzi babe ibikoresho tubagire dukontora kuri mashini niyo tekinoloji zigeze filime irahangaha katubone bahagarike operesheni baratanga ibyo bakora bahagarike data kugira vuba vuba munasibe data uwo basiba data byarangiye gusa rero twatangiye tubona amererwa gutya tayari kiriya kintu ubundi ntawe ukimena ntacyo iki kimena njye mbwe ntacyo cyawe ntarafaye njyewe ntakubye ngo abantu twireme isi nitwe tuzanayimbura njye mbwe baramuhaye umushyira hasi twireme isi ntacyo tuzayimbura byakwanga byakwemera barakwereka
kurenga ku ruhande hari ishyamba rihari ndetse none ni kumwaro umusore ba MBCO yo kujya kuzana iki code ayisa ni company yabo ese birashoboka cyangwa ndashaka usho abantu batatu ndarangiza uzane code data zimu modoka uramara imitsi yindwi amahirwe masa abe aje MBCO imitsi yindwi uramara icyumweru uwa mbere uraguma kwica yitwa Enoki urwose ni umwana ukomeye cyane yakoranye natwe igihe kirekire n'uwo bita mu nawe yakoze mu myaka ibiri ishize na bose nabakoranaga nabo yitwa Ziyawo ni umusayansi wabo nawe yadushyize mu myaka ibiri ishize mvuga ni baba bagiye bashika bose mu myaka ibiri ishize biyo muri kuriya kampani babonye ibikorwa byayo atari byiza bajya gukora ibyabo biyirwanya tujye kurwanya x filimi irahangaha katubone nk'aya basi yarebye buri kimwe ndetse areba n'umugabo areba data everything mbere ye areba mugenzi ahangaha areba n'umukobwa yatunze imbunda icyo gihe niyamurasa nk'aya basi bino bivuze iki filime nayizanye mwicare mutuze mugenzi barashaka kode ese kode iraboneka cyangwa sindamenya kode uko bigaragara mugenzi iri muri west area west area f country niyo iri ni uduhu wambaye uvuga ngo twatanga muri shenzen china naho mujye gusoma mwirebere utuzina ngo utwo ni dutonya bisoma abantu nkanjye bafite amaso areba neza cyane kandi akanuye my friend tayari marishani mu gisagara aragenda hari we tayari akubwira ko itonde muri iyi si ibintu byose ni parampara musore ni bwati nzira yashanga ku ruhande hari inyubako yaje yitonze harimo ibintu nk'ibyo ngibyo harimo amamashini harimo buri kimwe bisa nk'aho mugenzi wajyana muri emi intasayinimenti urebye ibyo ari byose wajyana muri emi intasayinimenti niba usanga hari ibintu bingana gutya tujyane basi ntabwo ni akava veri yamenye ko ujyane ewe mvande ntabwo wabona wanditse njyenyine ntabwo uza kuguramo amakuru atera ubuzima bwanjye ubwoba nari ngiye kwishwa ibihe bishize none ubwo waragiye nawe umeze neza none urongera uragarutse ntabwo wabona ukagenda arangije wanditse njyenyine iyi mashini ndabona utayikeneye laputopu wikora ku mwana wanjye tujyane nawe umuntu wese usanga ari ikintu cyamubasa mvande niba ari umuntu agupfa na pari kudekera umwana wanjye ni mashini avuga niyo yita umwana buri muntu wese usanga ari ikintu cyamubasa hari ubabaswe kunywa inzoga ubabaswe gukorera imana icyo ndagushakira abandi nanjye nabaswe no kubwira abantu kuri nta kindi ni bwiza uriye twashanga mugenzi yari kuri abandi ambari mu gatoya kuba umukire nawe urabizi namwe abakire iyo bamaze gukira bamaze kubyimba namwe urabyumva ndi umunyamakuru witeshe ni umukobwa yitwa yeya yitwa yeya byiza cyane nahoze rwose ufana mbona rwose uburyo utanga amakuru yawe cyangwa se ukuntu uri umunyamakuru mwiza cyane w'agatangaza ariko ni yeza arakora kwaka ukora cyane abakire twarakoze dufite amafaranga yacu ntajya kuwa sheni urabizi muri uwo mujyi yaramenyekanye ntabwo ari byiza rero ngo utanze amakuru y'ubu hejuru uri gukora si byo sheni abite peyibi bite lulu urumva umukobwa hano ngiyo ukomere amakurikirana umukurikirana ninde ni wa musore nsura telefone yanjye ntanubitekerezeho ntabwo ari ikiyapfu rwose gukoresha telefone niba ahangaha wambabare sheni ni kwa nagenda wambabarira kubera icyo kwihuta byibuze tagira akantu dusangira byibuze ubanza unywe ibyo kunywa bishanze bimeze nk'umukuru wambyane ko gusaba imbabazi byatse apologize tayari iyo apologize no probleme nta kibazo tayari kuko barakwereka babanza kwakinga umukobwa arari telefone tubonye byicanga kuba wasaga wa musore wacu siyayu yitwa siyayu yasaga siyayu aya basi ni siyayu amazina nayo papa pasiteri ndahari cyane ye barakwiye ku mukobwa arangwa yitwaye cyangwa se ya abyina cyane biriyanti ye birakwiye mugenzi umwaka araje gufata umukobwa aragenda we urinde agarara aho ngaho tuba tujya ufite umusore
ndetse kagenda to yarabye umugongo afto x nayindi agara ngaho ninde kogera nduga kunzi kagenda kawa mukewe kaje ku rwanda ni chuti ntago avaga rwose ndimo kuri kunzi ma wapi Eu não sei se você está fazendo isso. Vai chegar com o Juan. Quinto na primeira. Cumbe. Vai chegar com o Juan número X. Número X. O Murciano Juan. O Murciano Amusson. Como? O Vaiar. Não chegou com ele. Como? Amato já não vira isso. Não vira isso. Não vira isso. O Ingolão. O Ingolão. Naga com o Gabambi. Bambi no mamã. Gia. Gia. Seguir essa mamã. A luz é o Fábio da Tinze. Não vem mamã. O Miguel Zumga. Não. O Gana é com a Zia. É com a Xia. Isso aí, com a Xia aí, Xia aí, na Amazin. Gente, bala moça. Como é que não é o único que vai fazer a ganga com o Rand? Nia, o Yuri Tkoya, Janguasa Ye. Eu não era o que eu falei, sente o que eu vou fazer. Isso é o que eu vou fazer. Gente, como é que eu vou fazer? Eu sou um ordinário repórter. Eu não sei se você está fazendo isso. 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 Eu não sei se Nimuka mwili ya mwanaji ya makuru Ame ukwa mimeze Yivu kaga Wa afti yukota yikomei Utawashikuwa wa hachinga umene Wachurusha ichasi ya ye Na wachinga ibije mwimene Mwimene usanga mwalimo ichi Toyad Filime ya kitond Naku usanga Toyad Iyabije kwa lichimu Wabukonga Boy Wash Yo Konga rumiwe Musona na hangaha Vai no fascismo, engenhe, fungura, fuma fuma. Teia da fungura fuma fuma. Na engenhe, a fungura. Isso é icora, verified. Teia da fungura, verified. Verified que você verified. O seu o que chegou agora verified. Temos agora verified. It's up to you. Deus é nicho de lesa. Na chabona me ganhe, ganhe animal dos manos. Teia de tronel. Filime na hangaha Yenji ya mwoye kwa mkoga Mwini sefa yu mkoga Lumu sefa Aya basu Yesa mwenye nzale mjereza Almo ala tangitinga Bri enoki Bri enoki Nima mwenye nzi Yele magawana achindi Niwa yashaka gawana achindi Kumaya arewa Ese kuma yalichana nekaga Uyu mkoga Meyasama enoka Mwamuko zepele zige uchile ichile Tejani A casa que a gente estava, o coração é ganhar o frio, ganhar nível básico. Quando o meu bate caiu muito. Tudo bem. Ele é feliz. Ele já não me tornou chovido fit. Ele é meu filho atco, está sendo. Ele perdeu o vana muin. O abesivo. A gente quer tirar muita graça, mas o que? Ele me deu o que? Jumpe! Ele costuma cumitan. Ah, tu vaso. O que é o chefe no? Na business. Isso é uma janela que tu avança. Quando a Harry, tu a fatem. We can cooperate. We can operate, operate. Vamos fazer o que ele vai me. Tejad. Vamos fazer o que o mundo está fazendo. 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 Vamos fazer o Isso é uma catrone. Caia, basi. Bom, você me mezê. Ok.
bimeze uke barandika mugenzi muri X bariko barakoraho ubuzima bwe bariko barabutestingiraho kubera iki ubuzima bw'uwo mugore bamushaka statuone bamuteye mugenzi microchip nawe bamuteye microchip aya basi chip mana board ayimushamo aje brain machine bayimushamo kumakoma kuri iki bakotse kongoka kwa machine chip shell chip shell cyangwa se chip shell tayaga bishira muri cyacu machine none kigomba kuba cyakora iki bayakontrolisha chip shell cyangwa se ikigufuro cyayo tayari amarakoze ibiratangaje iri ngiri ni itangiriro ni itangiriro karabaye mama we abakire uko bashaka amafaranga yabo barakwereka nga ku muhanda ukira gihandi ntabwo nihitaye wewe nuke ngo umupfane iki ibyo yakoze byose azabyishyurira napfa napfa tayari bapfaye barerekera uyafaye babatumye kwicana noke kwicana na ribo ndetse nande na shao na mise shao na mise shao ati ndakurinda I protect you ati ndakurinda dore epfo igituraje gihari wajyari mu kuzimu wajyari mu kuzimu bagiye baze kukusanya buri kimwe cyose data zose wowe nokani zirimo na sesengurana ureba neza turimo tukabona ngaha muri fox ashyika abanyamerika tayari baragereza bitonze enoka ari kumushaka konekite tukotaliti sisitemu nibyo bashakiraho barebe kamera zose barazirukansa barazikurura pasingi barebe ni bande bagiye banyura ahangaha bari kunasubiza inyuma bareko bamuzana bareko umusore enoke barerekera barerekera katubore ye tayari itonde firime nayizanye bagiye baragenda bari barashakisha tayari barahari bagenda bari abantu bose ari hano ari hano nguwo ni baragenda bamubonye bamubonye enoke bamubonye akeneye kuba yapfa akeneye kwicwa enoke yanditswe n'umwana wa musore ese arabishoboraka turore twabonye rero n'irwanya mva hano imbere yacu front of us tegereza ariko yamuhaye ubita ugutwi kitumanaho kitumanaho manuka hasi n'imetero se twane atari sengane komeza ugere muri metero mirongo itatu tayari agere muri metero mirongo itatu araho imbere uyu nawe yamenye ko yakurikiwe arerekera uyu nawe arakurikira karabaye uyu nawe arakurikira tubore turore ishyaka tayari yagwe dusanzwe tumuzi mu kwiruka ibi ni ibiti banyarwanda ibi ni ibiti gasobanura cyangwa cyangwa ishyaka turore ntayo amaso turore baragenda baragereka baragenyura baragenyura turore abagabo barinduka yewe kandatawe nyabwe nakacaho uyu nawe yaje nyabwe baramufata ndetse aracyarebye amutera kick amutera kick uyu arerekera akomeza uyu nawe yaje uve mu nzira yasanga ayobo aho uri yahagaze reba muri metero mirongo itandatu hirya metero mirongo itandatu iyo ageze tunazamuka iyo ngo ajya kwe yeee gusorora kuba yahagaze reba muri bantu bo kuroka rwa mugenzi ni mu buryo cyangwa se ibumoso bantu bo kuroka jya kwe jya kwe ni iyo gusorora